radio mubyumve byavugiye umuramba atwe kumurahurira ngo NRM eronzere kabagenyi nimwumve ngo NRM yatoye kabageni mutamureba nka kabagenyi mutamureba nka kabageni murebe ngo ni akoyitse bendera ya NRM mu murebe ngo umuntu ufashe bendera ya NRM abo kuba ebi bitu ebi kukoro ni bikorwa NRM bikorwa no mwaka wa 7 ti nyonye nka chairman ebyo ndo kinkubasa kubikora kuko ibiri gukorwa byose bikorwa na NRM kuko njewe nka Museveni nubwo ndi chairman ku muntu umwe ntabwo nashobora kubikora nawe cyo ebaru kugamba ngo bakayibo bururu wa primaries nuko kubwe mpamvu aba bari kuvuga ngo bibye bururu bwa primaries icyo kwiha hari NRM icyo ntabwo cyagukura ku shaka rya NRM abo kuba koko babibire kuko niba baribye ntuburiza turabaririza turacondoza dero twashanga babibire none dusanze baribye nubwo yakuba yagira mu parliament nubwo yaba yaragiye mu parliament nubwo mukwatana zo mu cyome baramufata akaja mu gihome ikindi ikindi cyo ndi kumva muno n'ikigambo cy'amadini ni ikintu cy'amadini ubona ubutwa ubwo n'uburozi nagamba no mugurushe mugenzi wanjye Dr. Mateke navuganye na mugenzi wanjye umusaza Mateke nagamba na Bishop Mbitse mvugana na Bishop Mbitse nagamba na Bishop Karisiti Rubaramira mvugana na Bishop Karisiti Rubaramira ahasima nabagira nti mutekerezo ubutwa futaho muri Gisoro kusimu ndababwira nti mutemera uburozi muri Gisoro ubutwa ubutwa poison ubutwa ubutwa nibwo burozi okay abo kuba nabaninyicho mugurusi Mateke ati no kubwiye mpamvu navuje muzayi Mateke ngwe bibiye dini ni dini nenganda ubwoko nibyo byashenyire government za Uganda ahagati ya 1966 and 1986 nibyo byasenye government ya Uganda hagati y'umwaka w'1966 n'umwaka w'1986 kikasutwara imyaka 16 yo kurwana byadutwaye imyaka 16 yose turi mu ntambara kureta ubusinge kugira ngo tuzane amahoro